Muraho mwese. Buri mwaka urwego rw'ubucamanza rugeza ku baturarwanda ibyo rwagezeho mu gutanga ubutabera no kunoza imikorere yarwo. Umuhango w'uyu mwaka ubaye mu gihe duhanganye n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi yose. Iki cyorezo nticyahagaritse imirimo yo mu nzego z'ubutabera zakomeje gukora zifashisha ikoranabuhanga. Iyi niyo nzira n'ubundi twari turimo. Icyo COVID yakoze ni ukutwihutisha. Turishimira rero ko inkiko zakomeje gukora n'imanza zigacibwa. Bikaba bigaragaza agaciro ko gushyira imbaraga mu ikoranabuhanga. Ubu ikigomba gukorwa ni uko iyi mikorere mishya ikomeza, bityo ubutabera bugakomeza gutangwa mu buryo bunoze kandi mu mucyo. Turishimira kandi inama ngishwanama y'abunzi yashyizweho vuba. Ije ari ikindi gisubizo mu butabera. Turifuza ko Abanyarwanda barushaho gukoresha ubwo buryo bwo gukemura impaka n'amakimbirane binyuze mu bwumvikane. Ibi bizagabanya ibirarane by'imanza n'izindi nshya zizanwa mu nkiko. Bijyanye kandi n'ibindi bisubizo twahisemo mu gukemura ibibazo byacu. Urwego rw'ubutabera rwaragutse. Ibi ni byiza. Ariko nubwo inzego zirugize zigomba gukurikirana inshingano zazo, ni ngombwa ko muhuza ibikorwa n'icyerekezo kugira ngo mudatakaza ishusho ngari y'ubutabera. Icy'ingenzi ni ugukomeza guha abaturage ubutabera bufite ireme kandi bafitiye icyizere. Inzira y'ubutabera mu Rwanda ni umwihariko w'ibibazo n'amateka by'igihugu irakomeje. Abakoze ibyaha byagize ingaruka mu mateka yacu n'ibindi byaha ibyo ari byo byose, ubutabera buzabasanga aho bazaba ari hose. Kuburanisha no guca imanza zaba abanyabyaha ni mwebwe bireba. Nizeye ko mufite ubushobozi bwo guca uko bikwiye. Nsoza nagira ngo ngire icyo mvuga ku bwangamugayo. Abanyarwanda bizeye ko abakora mu butabera ari inyangamugayo kandi ntibazareka gusaba ko bahorana ubudakemwa. Mugomba rero kuba inkingi ikomeye mu kurwanya ruswa, ntimukwiye kuba inkomoko yayo. Aha niho imikorere y'uru rwego igomba gushingira kugira ngo ikureho gukeka cyangwa kwibwira ko Abanyarwanda badahabwa ibagenewe kandi bibakwiriye. Nongeye gushimira inzego z'ubutabera intambwe mumaze gutera, ariko mbasaba no gukomeza kunoza imirimo yanyu. Murakoze. Mugire umunsi mwiza.